Muraho neza bakunzi ba CM&7 mbahaye ikaze nanone kuri uyu munsi. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe isomo rya mbere muri video twabategurije tubabwira ko tuzigira hamwe SQL. Muri video y'ubwashize twaberetse uburyo downloading sample server hanyuma ukabasha gukora ibintu bya database management, creating ama database, gukora amatable n'ibindi bintu byose ushobora gukora regarding database. Rero niba utararebye iyo video ndakurarikira guhita ujya kwireba ukaninstalla sample server muri machine yawe, kubera ko nubwo iri somo tugiye guheraho ari theory cyangwa se ibisabwa bya mbere kugira ngo tubone kwinjira muri database nyirizina, ariko tuzabikena muri video ya kabiri ikurikira iyi ngiyi. Reka rero tudatinze dutangire isomo ryacu. Introduction to SQL. SQL ubundi ni iki? SQL ubundi mbere na mbere intego y'iri somo ni ukumenya gukoresha SQL cyangwa nk'ururimi rwa machine mu kumanaginga no gucreatinga ama database. Nyuma y'iri somo tuzakora agaprojet gatoya ka database. SQL rero ubusanzwe ni impine y'amagambo structured query languages. Uru ni ururimi rukoreshwa mu gukora ibintu bijyanye na database, harimo kongeramo data, kuzupdatinga cyangwa se gukuramo ama data aba atagikenewe, no kugenda duhindura twapdatinga n'ibindi bitandukanye muri database. Database rero iyo urimo kwikoraho ukoresheje ino structured query language cyangwa se SQL mu magambo y'impine, harimo ibice bitatu tugira, ari byo DML ari byo data manipulation language, tukagira na DDL ariyo data definition language, ndetse na DCL ariyo data control languages. Rero bitewe na operation uri gukora zigenda ziba muri zi category. Data manipulation murumva harimo guhindura data, data definition no kudefininga gusa, data control niyo iri hejuru itanga control ku madata atandukanye. Ukaba wahitamo ngo uyu mu user yemerewe ku accessinga izi data, uyu mu user ntabwo yemerewe ku accessinga. Kugira ngo rero twumve iri somo neza, ni ingenzi ko uba wibuka ibyo twize muri relational algebra mu masomo ya za primaire wenda n'ahandi habanje. Relational algebra nta bintu birimo bitangaje, ni guteranya, gukuramo, gukuba no kugabanya, ibintu nk'ibyo n'ama operation make ya kuri set. Rero relational algebra nk'uko twababwiye ni ama operation makeya akorwa kuri set, harimo za intersection, union, set difference n'ibindi. Ni nabyo rero tuzifashisha muri iri somo turi gutangira nonaha. Muri relational rero algebra tugiramo ubundi kategori ebyiri. Tugiramo unary operation na binary operation. Unary operation ikora kuri set relation imwe cyangwa se tableau imwe. Mwibuke ko muri database tudakoresha ijambo tableau akenshi, ahubwo relation biba bivuga ngo tableau imwe. Then binary igakora ku ma relation arenze imwe, no kuvuga ngo abiri. Reka dutangirane rero na unary operator. Unary operator nk'uko twababwiye ikora kuri tableau imwe, ikagira method ebyiri ikoresha selection cyangwa se projection method. Selection iba denoted by letter sigma. Selection ikora mu rows gusa. Selection turabutsa ko ikora kuri ibi bintu byonyine gusa, no kuvuga ngo ijye gukora ikintu kitari muri ino box y'ibi bintu dufite hano, ugomba gukoresha indi method. Harimo constants, attributes, arithmetic operation, comparison. Mbibutsa ko hari operator tugira mu mibare ariko tutagira muri relational algebra ikoreshwa muri database. Nababwiramo nk'ikimenyetso cya ntibihwanye cyangwa se not equal to, ariko murabona ko hano muri relational algebra nta kirimo. Hano tukagira n'izindi logical operator arizo and, or and not. Ikindi ugomba kuzirikana, iki kimenyetso ntabwo ukwiriye kukibagirwa, kuko mu gihe wakwandika selection cyangwa se ibindi ntabwo ubasha kubona igisubizo. Reka turebe rero formula kugira ngo ukore selection muri database. Wandika sigma, ugashyiraho selection cyangwa condition ibyo ushaka, ugashyiraho noneho relation ushaka kubikuramo cyangwa se tab. Nk'urugero ahangaha dufite nuko ngo hano tugiye guselectinga izina rya nyuma, aho turabona izina rya nyuma ari Mugisha muri tableau yitwa customers. Reka turebe. Bwa mbere dore tableau yitwa customers ngiyi hano, dufitemo ID, dufitemo name, dufitemo age, dufitemo address, dufitemo salary. Hanyuma
turebye name ahari mu mugisha ndabona ari kuri 4. So dukoze rero ino operation twari turimo kubabwira, murabona ko icyo iduha ni ikihe, ni ya data iri kuri id ya 4 ifite izina ryitwa mugisha, nkuko ari condition twari twatanze hano. Condition hano iravuga ngo last name igomba kuba ari mugisha. Niyo mpamvu rero yirengagiza ibyo bindi byose byari muri table ya customer ikazana ahari izina mugisha gusa. Dukomeje dufite projection operation. Projection yo ikora mu columns. Ukuntu ikora, ufata attributes 1 attribute 2 ugashyiraho relation, iba denoted by letter pi, a Greek letter pi. Hari ikintu ukwiriye kuzirikana, nuko mu gihe habayeho identicals, kubera ko yo ibiri gukora ku madata menshi, iyo haramutse haje amadata abiri asa, nuko ngo muri table ya mbere harimo ibintu bisa n'ibyo muri kolone ya kabiri, icyo gihe igomba gukuramo kolone imwe cyangwa igomba gukuramo data imwe, then ikadusigira data imwe zose zisa. Nkuko mubizi muri set amategeko avuga ko hatagomba kubamo 2 pair of the same data. Murabona rero nka ya table yitwa hano customers. Reka tuvuge ko tugiye gukora iyi operation dufite hano. Nidukora ira operation ariyo ivuga ngo project name and age from table customers, turahita tubona iyi table dufite hano. Murabona ko icomoyemo ka name and age aba ari byo itwereka. Tugiye kureba rero ikindi gice gikurikiraho kivuga binary operation. Turangije unary operation. Binary operation ni ukuvuga ngo ikora ku ma table abiri. Bya bintu byose twavugaga ubwo kwari uguselectinga amazina muri table imwe, byari uguprojecta amakolone ari muri table imwe. None tugiye kureba ibihuza table zirenze imwe, table ebyiri. Binary operation rero tugiramo izi zitandukanye, harimo Cartesian product, union and set difference, intersection, theta join and nature join. Usibye theta join na nature join, ibindi ni ibisanzwe nkuko mwabyize muri set theorem. Rero Cartesian nkuko mubizi ni ugukuba izana amadata yose, niba wanditse R close R2 izana pairs ziri mu maseti abiri ititaye ngo ari subiramo cyangwa ntiyisubiramo. Noneho union niyo ni icyungo cyangwa se ibishyira hamwe, izana data zo muri table 1 na table 2 nizo bihuriyeho, ariko buri yose irimo inshuro imwe. Hari ikintu ukwiriye kuzirikana, nuko R1 na R2 zigomba kuba ari same arity, no kuvuga ngo zifite same attributes, zifite same ith, and ith in another table must be the same. Ikindi ni set difference. Set difference ni ukuvuga ngo ni ukugaragaza data ziri muri table imwe zitari mu yindi. Ahangaha twavuga ni dufashe R1 R2, R1 minus R2, tuzabona amadata ari muri R1 ariko atari muri R2. Intersection niyo iba denoted by u inverted, nukuvuga ngo u ireba hasi ituzanira ibintu babiri muri table 1 na table 2. Yes. Mu gice gikurikiraho tuzareba SQL equijoin. Mbere yuko dusoza, reka tubanze turebere hamwe ibyo twize. Ibi ngibi nibyo twizeye muri rusange. Twabonye union operator ifitemo select ikagiramo na project. Tubona binary operator method, dusanga ifitemo union, Cartesian product, set na intersection. Thank you. Mwakoze kwitabira no kureba iyi video, naho utaha muri video ikurikiraho.